iyi si dutuye hari ibintu byinshi biberaho twe tuba tuzi ariko burya hari n'ibindi biba tutazi mbega bibera mu mabanga akomeye cyane ku buryo kugira ngo yamenye bya gusaba kwiyuha kuya nzi neza kujya wumva ko agace ko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kitwa Zone 53 cyangwa se Area 51 aha hakaba ari ahantu habera byinshi by'amabanga mu gisirikare cya Amerika hari bivuga ko I Vatican haba hari inyandiko nyinshi zerekana ko Yesu atabayeho cyangwa se yaba yarashatse umugore akabyara n'abana ibyo byose nibiba bihishwe ku buryo nta muntu upfa kubimenya igihugu cya Vatican gikikijwe n'igihugu cy'Ubutaliyani kiri mu bihugu bitoya ku isi nubwo gusa ari gito mu buso gifite amateka maremare amaze ibinyeje na byuzuye mbanga n'amahano yagiye agikorerwamo gusa ariko burya ngo haba amabanga akomeye ya Vatican ko gukorana na Illuminati kuba ibitse uduhanga tw'ibiremwa bidasanzwe extraterrestre cyangwa se aliens ibimenyetso by'uko Yesu cyangwa se Yesu Kristo yaba atarabayeho mu gihe abandi bemeza ko ahubwo koko hari bigaragaza ko yabayeho ubuhanuzi bw'ibintu bizaba ku isi bitaraba ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye bibitse hano nyine I Vatican Vatican hari n'igihugu gito umutima wuzuye ibinyoma ubiko bw'inyandiko zimaze ibinyeje 12 bikaba birimo amateka ya kera yagizwe ibanga tariki 12 Werurwe 2020 hari inyandiko zashyizwe ahagaragara ese zarimo ibinyoma ki reka turebe mu mwaka w'1939 mu mujyi wa Vatican icyo gihe Mussolini yari umutegetsi w'icyo gihugu cy'Ubutaliyani ubu akaba yari umutegetsi w'umunyagitugu washakaga kuyobora Ubutaliyani akanabuhindura ubwami bw'abami ubwo nibwo nyuma haje witwa Adolf Hitler nuko avuga ko yigiye byinshi kuri Mussolini mu buryo atanga ibitekerezo n'uburyo akuruma ibintu bye ubwo nibwo Hitler yateye abayahudi nuko abakura mu gihugu cya Roma abajyana I Vatican iki gihe cyari kigoye ku buryo kuri bo bari buzuye ubwoba bwinshi cyane umuntu umwe warusigaye kuba yakize abayahudi abwira ari perezida w'Ubudage ntabwo zari inyoni ngo yenda kuziho zabagurukana nta nubwo zari indege ahubwo yari Papa Pio wa 12 we wari uyoboye Kiliziya Gatolika nk'uko mubizi Papa ni umunyacyubahiro ku isi hose Papa niwe wari ufite ubushobozi icyo gihe cyo kuba yari gukiza abayahudi ariko ntiyabikoze nzi neza ko mujye mwumva mu mateka ko habayeho jenoside yakorewe abayahudi harabafata Papa Pio wa 12 ko ntacyo yakoze ngo akize abayahudi ko ahubwo yafatanyije na Mussolini ndetse na Hitler mu bwicanyi kuko ntacyo yavuze bituma abantu benshi bahasiga ubuzima gusa ku rundi ruhande hari abavuga ko Papa arengana rwose ngo kuko bishoboka ko yanze kugira icyo avuga mu ruhame yanga kuvuguruza Mussolini na Hitler ngo biranashoboka ko iyo avuguruza bariya bagabo bombi byari guteza ibindi bibazo bikomeye mu gihugu cya Vatican igihugu kirimo amabanga menshi gusa mu buryo bwose bwageragejwe mu gushakisha amakuru bagerageza guhishura amwe mu mabanga y'I Vatican basanga ngo bishoboka ko Papa Pio wa 12 na Mussolini baragiranye amasezerano yo kutangiza Kiliziya uhereye ko kugira abo papa bagiye bakiyobora batavugwaho rumwe kugeza ku bivuga ko cyaba cyarafashije bamwe mu banazi guhunga nyuma y'intambara ya kabiri y'isi urutonde ni rurerure ku buryo usomye bivugwa yikanga imwe mu nkuru zitavugwaho rumwe zivuga kuri Vatican iradusubiza mu kinyejana cya 11 ahavuga umupapa ushobora kuba ibye bitaravuzweho rumwe kurusha abandi bagera kuri 266 bamaze kuyobora iyi leta ni ukuvuga nyine leta ya Vatican cyangwa se Kiliziya muri rusange uwo ni Papa Benedict wa 9 wibukirwe kuba ari we papa wa mbere weguye ku mirimo ye mu mwaka w'igihumbi na 366 nyuma y'imyaka ine yicaye ku ntebe y'ubuyobozi ubwere mu myaka hafi 20 nyuma yo kwigura Papa Benedict wa 9 yagize atya agaruka ku buyobozi akora indi manda nka papa kimwe mu bintu bidasanzwe byabaye mu mateka y'ubupapa muri Gicurasi igihumbi kimwe 1945 hakurikiye ikindi kintu kidasanzwe ubwo uyu mupapa yagurishije ubupapa bwe umubyeyi we wa batisimu John Gratian wamusimbuye ku izina rya Papa Gregory wa gatandatu itegeko ritajya rigarukwaho kenshi rivuga ko ubaye papa akora iyi mirimo kugeza apfuye ariko bidasobanuye ko kwegura kuri uyu mwanya bitemewe usibye Benedigito wa 9 abandi bapapa byibuze 4 nabo beguye kuri iyi mirimo mu bihe bitandukanye barimo uheruka kwegura Papa Benedigito wa 16 aho umuntu akaba atabura kwibaza impamvu aba bapapa bitwa ba Benedigito bakunze kwegura
Papa Benedigito wa cyenda ni umwe mu bapapa batavuzweho rumwe kurusha abandi. Urubuga rwa Kiliziya Gatolika New Advent rusobanura ko yari umuntu ufite imiterere itandukanye cyane ndetse yabaye igitutsi ku ntebe ya Petero, ni ukuvuga nyine intebe y'ubupapa. Bivuga ko imwe mu mpamvu zatumye ata imirimo ye ari uko yashakaga kurongora, ariko ntabwo byigeze biba, ngo ni ibi byamwanditseho kuko byari ukuri. Uwari kuzaba umugore we yagize amahirwe, yavuzweho ibikorwa bitandukanye bibi by'ubusambanyi bukabije, kuko si ibyo kuryamana n'abagabo n'abagore, yanavuzweho kuryamana n'inyamaswa. Ikinyamakuru Daily Mirror kivuga ko Papa Victory wa gatatu yanditse ku bikorwa byo gufata ku ngufu bya Papa Benedigito wa cyenda, ubwicanyi ndetse n'ibindi bikorwa bitavugwaho rumwe mu myaka ya vuba. Papa Benedigito wa 16 niwe uheruka kwegura mu mwaka wa 2013, bivugwa ko ari ku mpamvu z'uburwayi, ariko bamwe bizera ko impamvu yari byihishe nyuma ari uko amabanga yashyizwe hanze n'itangazamakuru ryo mu Butaliyani Vitlinks Scandal. Yavugaga ko byaha bya ruswa n'iterabwoba kubihaye Imana babatinganye. Ayo mabanga yashyizwe ku karubanda yahishuye ukuntu imbaraga Benedigito wa 16 yashyize mu kuvugurura Kiliziya, nko gutanga umucyo ku birego by'ihohotera rishingiye ku gitsina byakorerwaga papadiri ndetse n'amavugurura ku micungire ya banki ya Vatican, byaciye intege na politiki z'imbere muri Vatican. Nk'uko byanditswe n'ikinyamakuru Atlantic, nyuma y'imyaka ibiri Papa Benedigito wa 16 yeguye, ngo birashoboka ko yaba yaregujwe bitari mu bushake bwe. Andi mabanga ya Vatican atangirana na Papa Alexander wa gatatu watangiye kuyobora Kiliziya Gatolika na Vatican tariki ya 7 Nzeri 1959. Nyuma y'imyaka 20 nibwo yatangije ibya penitensiya, aho umuntu yumvaga yakoze ibyaha yabaga yakwegera uwihaye Imana akabisabira imbabazi akababarirwa. Ikintu gifatwa nk'icyarushijeho guhisha amabanga ya Vatican, umupadiri yahawe ububasha bwo kuba yababarira abanyabyaha bakoze ibyaha bitandukanye birimo n'iby'ubwicanyi ndetse n'ubwicanyi ndengakamere, kwica abantu benshi. Hiyongeraho kandi ko umunyabyaha wicujije agahabwa imbabazi, abadashobora kuregwa ku buyobozi n'umupadiri wumvise kwihana kwe, andi mahano cyangwa se scandals ndetse n'amabanga yagiye abikwa. Yagiye avugwa kuri Vatican n'afitanye isano n'amafaranga n'ibijyanye n'amabanki, ayarimo nk'amahano yabereye muri banki ya Ambrosiano, rimwe mu yibukwa cyane kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1971 kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1989. Banki ya Vatican yari iyobowe n'umunyamerika Archbishop Paul Matchcos, ubwo Matchcos yitabaga Imana mu mwaka wa 2006. The Telegraph yanditse ko nyakwigendera yapfuye afite imyaka 84, yateye icyasha isura ya Kiliziya Gatolika kubera imicungire ye ya banki ya Vatican yayoboye imyaka 18. Ushobora kwibaza aho iyi banki ya Vatican ihurira na banki ya Ambrosiano, Banco Ambrosiano, mbere yuko igwa mu gihumbi gafunga imiryango mu mwaka w'1982 bitewe n'imyenda itabashaga kwishyura. Banki ya Ambrosiano yari imwe muri banki zikomeye zigenga mu Butaliyani. Iyi banki imaze guhagarika ibikorwa byayo, wari umuyobozi mukuru wayo Roberto Calvi yaje gupfa urupfu rw'amayobera ubwo umurambo we wasangwaga umanitse ku kiraro kizwi nka Blackfriars Bridge kiri mu mujyi wa London rwagati, ni ukuvuga nyine mu Bwongereza. Bwa mbere haketswe ko Calvi yiyahuye, ariko nyuma biza kugaragara ko yishwe. Urupfu rwe benshi bemeje ko rufitanye isano na banki ya Vatican, yari imwe mu banyamigabane bakuru muri banki ya Ambrosiano. Miliyari nyinshi z'amadolari zari zaravanwa muri iyi banki yigenga zishorwa mu bindi bigo hagamijwe kuyanyereza. Ubwo abayobozi bageragezaga kwegera Malikons ngo atange ibisobanuro kuri iki kibazo, yanze kubavugisha, hakoreshwa uburyo bwose yitwaje ubudahangarwa yanga kugira icyo atangaza, birangira ikibazo kibaye nk'igitekerezo cyo muri filimi yavuga ibintu bitabayeho. Bivugwa kandi ko aya mahano ya banki ya Ambrosiano yaba afitanye isano n'urupfu rwa Papa Yohani Paulo wa mbere mu mwaka w'igihumbi 1978, wamaze kubuyobozi ukwezi kumwe mbere yo gusangwa nawe yapfuye. Hatangajwe ko yishwe n'umutima, ariko bamwe bakeka ko yishwe azira gushaka gutandukanya Vatican na banki ya Ambrosiano. Iri kandi ngo ntabwo ari ryo bara rya mbere rifitanye isano n'amafaranga ryaba ryarabaye muri Vatican ryonyine. Bavuga ko Vatican itagumye ku ihame ryo kutagiraho ibogamira
mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi, ahubwo ikaba ivugaho kuba yarateye inkunga abanazi. Abanazi bakaba bari umutwe wari uyobowe na Adolf Hitler. Inyandiko zibitse mu kigo cy'imirimo y'iyobokamana Institute for the Works of Religion zagiye ku karubanda mu myaka ya za 90 zagaragaje ko abanazi bifashishije Vatikani mu gusahura ubutunzi bwari hirya no hino mu Burayi. Amwe muri aya mafaranga yabarirwaga muri miliyoni 200 angana na miliyoni 250 z'amadolari ya Amerika z'iki gihe, ngo yanyerejwe mu mushinga wiswe Vatican Pipeline ajyanwa mu gihugu cya Argentine cyabaye ubuhungiro bw'abanazi nyuma yo gutsindwa intambara. Aya mafaranga yakoreshejwe mu gufasha abanazi bari barimo guhunga bacika kuburanishwa ku byaha bakoze mu ntambara. Urubuga oyster.com ruvuga ko bidasaba kuba uvukira mu mujyi wa Vatican gusa cyangwa se kuhagira ababyeyi bahavukiye kugira ngo ube umwenegihugu. Ubwenegihugu ntibushingirwaho no kubuhavuka, ahubwo bugenwa no kubakoresha akazi mu ntara y'umujyi. Niba nta kazi, ubwenegihugu bwawe burahagarikwa, ubwenegihugu bukaba Ubutaliyani. Abapapa babaga mu ngoro ya Lateran hakurya ya Roma mu mwaka w'igihumbi 1309, urukiko rwa papa rwimukiye i Avignon mu Bufaransa, maze abapapa barindwi bategekeraho basubiye i Roma mu mwaka w'igihumbi 1377. Ingoro ya Lateran yari yarasenywe n'umuriro, abapapa bimukira i Vatican. Byatangijwe mu mwaka w'igihumbi 1506 na Papa Julius III ko Ubusuwisi bushinzwe umutekano wa papa kugira ngo ubone ko ubwoko bwa gig sevu yawe cyangwa se ibikuranga bigomba kuba bikubiyemo ibi bikurikira: uri umuyoboke wa Gatulika, uri ingaragu, uri igitsina gabo, ufite imyaka iri hagati ya 19 n'imyaka 30, uri muremure ku buryo ureshya na metero 1.74, kandi uri umuswisi. Umuntu ku giti cye agomba kugira kandi imyitozo y'ibanze y'abaswisi, ahanini uzabona abayobora bariyeri kandi basangira ibirori, bakambara imyenda irimo amabara y'ubururu, umutuku, orange ndetse n'umuhondo. Sumde kuki papa arindwa n'abaswisi gusa? Urubuga citywonders.com ruvuga ko ibyo bifite imvano n'amateka y'Ubusuwisi. Ubusuwisi bushobora kuba kimwe mu bihugu bikize cyane mu Burayi muri iki gihe, ariko mu myaka 500 ishize ubukungu bw'Ubusuwisi bwari bugoye, kandi abasore baho bakunze kujya mu mahanga nk'abacanshuro. Aba bahembwa barabarwanyi batojwe ubuhanga, kandi kubw'ibyo bashakishijwe cyane muri Renaissance Europe. Mu mwaka w'igihumbi 1506 Papa Julius wa kabiri yashinze abashinzwe umutekano mu Busuwisi, abagira imitwe ya gisirikare ya kera mu bikorwa bikomeye. Umupadiri uyobora ikigo cya Vatican Dr. Joseph Fons yavuze ko isanzure ari nini ku buryo byashobokaga ko ubuzima bushobora guhinduka nk'uko tubizi ku isi. Ibi bidatinze byakurikiwe n'ijwi rigira riti: Abayobozi ba Vatikani bemeye ku mugaragaro ko bishoboka ko ubuzima bw'ibivejuru bushobora kubaho. Ihinduka rikomeye rya politiki ya Vatikani risaba ibisobanuro. Niki torero rizi cyangwa niki babonye kibatera guhindura inyigisho imaze imyaka ibihumbi bibiri? Iyi porogaramu ivuga kandi ko ibihanga bifite imitwe miremire n'amaso mato bias ndetse na za Aryans cyangwa se ibivejuru byabonetse mu mwaka w'igihumbi 1998 mu bitabo bya Vatican. Gusa kwinjira muri ayo mabanga mu buryo bucukumbuye byaranze biragorana. Ese ibihanga bishobora kuba ari ibisigisigi by'ibivejuru cyangwa Aryans zigeze kuba muri Vatican? Padre Funes, umunyarijantere wahawe izina rya Papa Benedigito wa 16 muri 2006, yabivugiye mu kiganiro cyasohotse ku ya 13 Gicurasi n'ikinyamakuru cya Vatican L'Osservatore Romano. Padre Funes yavuze ko bigoye kuba wavuga ko nta bindi binyabuzima bifite ubwenge buhambaye byaba biri mu isanzure. Mu myaka myinshi yashize mu gihugu cya Hongiriya havumbuwe ibihanga byinshi bisa n'ibya za Aryans
noneho ibi bihanga birerekana uburyo isenyuka ry'ingoma ya Roma ryateje impinduka mu mibereho yo mu karere. Icyicaro gikuru cya Gatolika ni umujyi urinzwe cyane, umujyi umaze ibinyejana byinshi kandi urwanya impinduka. Bandrelli yavuze ko amayeri akomeye Satani yigeze gukora ari ukwemeza ku isi itabaho. Ariko mu mujyi wa Vatikani w'iki gihe, Satani afatwa nk'abazima. Nyakwigendera Papa Yohani Paul wa kabiri ku giti cye yavuze ko yirukanye abadayimoni batatu ku ngoma ye, kandi ko Papa Benedito wa 16 yegujwe mu nteko kubera icyo gikorwa cyo kwirukana abadayimoni. Mu by'ukuri Padre Gabriel Amoth, umuyobozi mukuru w'iryo torero, avuga ko yirukanye abadayimoni barenga 300 ku mwaka mu biro bye bya Vatican, kandi yavuze ko hari abadayimoni bagera kuri 350 bakorera mu izina rya Kiliziya Gatolika mu Butaliyani honyine. Amoth yigisha kandi abasenyeri uburyo bwo gutandukanya itandukaniro riri hagati yo guterwa na Satani n'indwara zo mu mutwe. Avuga ko basa nk'aho banze cyane kubona amazi yera y'umusaraba. Muri Godfather igice cya gatatu hagaragaramo ko hari amasezerano hagati ya mafia ndetse na Vatican atera kwica Papa. Abantu benshi bakibaza n'ibi bibishingiye ku nkuru y'impamo. Birashoboka mu gitondo cyo kwa 29 Nzeri igihumbi kimwe 1978 Papa Yohani Paul wa mbere yasanzwe yapfuye nyuma y'iminsi 33 gusa ku butegetsi. Nubwo abayobozi ba Vatican bavugaga ko Papa w'imyaka 65 yapfuye azize indwara y'umutima, kandi nimwe byigeze bisuzumwa ngo bigaragazwe, kandi icyo gihe Vatican rwose ifitanye isano n'ubugizi bwa nabi bwateguwe. Nibyo rwose mu mwaka w'igihumbi kimwe 1982 uruvuga The New India Academy.com ruvuga ko hari Bibiliya iherutse kuvumburwa aho Yesu yizera ko azahanura kuza kw'intumwa Muhammad ku isi, ngo ibi bikaba biri mu mabanga y'i Vatican. Papa Benedito wa 16 yavuze ko ashaka kubona igitabo kimaze imyaka 1500. Icyo gitabo ngo kikaba ari cy'ubutumwa bwiza bwa Barinaba, aho gishe byinshi ku gihugu cya Turukiya mu myaka 12 ishize. Icyo wamenya ni uko mu nyandiko zose z'amabanga ziri hano i Vatican, zimwe ziri mu rurimi rw'Ikilatini, izindi ziri mu Gitaliyani, ntabwo ziri mu ndimi zumvwa na benshi ku isi. The Vatican Secret Archives yabibitse igitabo cyitwa Grand Grimoire, gikubiyemo amabwiriza cyangwa se umurongo ngenderwaho mu guhangana na Satani. E Grimoire ni igitabo gikubiyemo amoko yose ya maji cyangwa se bya bikorwa bikorwa ariko mu buryo budasobanutse ku buryo umuntu adapfa kumenya ngo bigenze gute. Hari kandi n'icyitwa Amulet, ubu ni ubwoko bw'udukomo cyangwa se agashene bambara mu ijosi, abantu baba batekereza ko kaba ari indese kibi cyangwa se Satani. Ikindi kintu gikubiye muri iki gitabo cya Grimoire ni talismanas cyangwa se akantu bizera ko gatanga amahirwe kakarinda umwaku ndetse kagahamagara imbaraga zidasanzwe. Iki gitabo rero cya Grand Grimoire bizera ko gifite imbaraga zidasanzwe. Ibingibi ngiye kukubwira ndizera ko utari bupfe kubyumva ngo byizere. Mu by'ukuri Kiliziya ya Gatolika igizwe n'abakristo, kandi kuba ari abakristo bivuze ko bizera imigenzereze ye yose. Bizera ko yaje ku isi gucungura umwana w'umuntu, agapfa, akabambwa, agahambwa, akajya ikuzimo, ariko ubu ngubu akaba yicaye mu ijuru, maze akazagaruka aje ku isi gutwara itorero rye. Uko niko abakristo bizera. Ikindi kandi bagerageza gukora nk'uko yakoraga akiri mu isi. Ngabo abakristo. Gusa icyo wamenya kandi wahita utekereza ko ari amahano ni uko burya ngo i Vatican haba hari ibimenyetso byerekana ko Yesu atigeze abaho. Gusa ngo mu by'ukuri birinda kuba babishyira hanze kuko byavanga benshi kandi bafite umurongo bamaze gutanga muri rubanda. Archives cyangwa se ububiko bw'inyandiko z'i Vatican bugaragaza ko burya ibivejuru cyangwa se aliens zibaho. Ahanze neza ko nawe wabyibaza koko. A conspiracy theory cyangwa se imwe mu mitekerereze isobanura bimwe mu bikorwa biba bitekerezwa ko ari amayoberane, igaragaza ko bishoboka ko Kiliziya Gatolika yabibitse amwe mu magufa y'imitwe y'ibivejuru cyangwa se aliens, ndetse kandi ko Papa uri hubu, ni ukuvuga nyine Papa Francis, yaba yagiranye ibiganiro nabyo. Mbese haba hari imikoranire yabyo na Papa Francis? Ikindi mwamenya ni uko hagiye habaho amabonekerwa menshi atandukanye. Hari ayabereye Kibeho muri Nyaruguru, ayabereye i Rode mu Fransa, ndetse n'ayabereye i Fatima muri Portugal. Ibi mbivugiye iki? Icyo mbivugiye ni uko ngo burya ngo bubiko bw'inyandiko z'i Vatican
baba barahishe ibanga rya gatatu mu mabanga yabwiwe abana batatu babonekewe n'umubyeyi Bikira Mariya mu mwaka w'1917. Hari ibanga rya gatatu ritavuzwe. Mu by'ukuri mu mwaka w'2000 nibwo Papa Yohani Paul wa kabiri yahishuye iryo banga, gusa benshi banze kwemera ko ari iby'ukuri koko cyangwa se ko bishoboka ko ritari ryuzuye. Ubwo rero iri banga riracyanditswe i Vatican. Igitangaje kandi ngo ni uko bishoboka ko Vatican yabikorana bya hafi na Illuminati. Benshi bemera ko Illuminati igira uruhare rukomeye mu bubiko bw'inyandiko z'i Vatican, gusa hari benshi bashidikanyaho bakavuga ko bidashoboka. Padiri Pellegrino Maria Ernetti yubatse imashini yo kubika amakuru yo gucungura kwa Yesu Kristo. Iyo mashini izwi nka Chronovisor ikoreshwa mu kumenya amakuru y'ibyahise ndetse n'ibirihubu. Iyi mashini bavuze ko itangaje kandi ko idasobanutse mu mikorere yayo. Ni byinshi bigenda bivuga ko byaba ari amabanga ahishwe mu gihugu gito cya Vatican, harimo no kuba ku idini rya Anglican. Nubwo ububiko bw'inyandiko buzwi nka Archivum Secretum Apostolicum Vaticum ntabwo bivuze ko ari amabanga mu by'ukuri, ahubwo bivuze ko ari ahantu cyangwa se ibintu byihariye. Ngo ni byinshi byabishwe muri iki gihugu gito cyane, aho abantu benshi bemera ko hari byinshi bidasobanutse, ariko ngo abantu baba i Vatican bo babasha gusoma izi nyandiko ngo bo baba babizi. Ndagushimira cyane wewe wabanye nanjye muri iki kiganiro.